yahisemo icyaha kimwe urukiko rwagikuyemo hasigaye ibyaha bibiri icyaha cyitwa kwesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ndetse n'icyaha cyeza ndonyi muri aka kanya rero turi kumwe n'umwe mu bunganizi mu by'amategeko ba Rurangirwa Wilson Maitre Niyonsaba Theoneste niwe watangiranye na Rurangirwa Wilson kuva yafatwa yatabwa muri yombi n'ubugenzacyaha RIB bakoranye dosiye akantu ku kandi Maitre turakwakiriye urakoze cyane Maitre uri hano ku rw'umukiriya wanyu Rurangirwa Wilson mwifunga nifungurwa uko biri bugende umucamanza waburanishije urubanza yanzuye ko icyaha kimwe kinyariko mpimbano atagikurikiranweho cyakoza ko ibyaha bibiri abikurikiranwe ubyakiriye ute tubyakiriye nyine nk'uko urukiko rubivuze ni icyemezo cy'urukiko kandi dutegetswe kucyubaha yego ariko ubu ngubu igikurikiraho nuko nitumara kubona kopi y'insha rubanza muri systeme natwe turikara nk'abunganizi be dukurikije amategeko ateganya dukurikirana twumvaga Sarungo yaragize ati jyewe mfite abankurikirana simbazi ndifuza yuko baza ubugenzacyaha bwazampuza n'abo bantu nkareba niba koko barageze iwanjye cyane ko mfite uburyo nakurikirana nkamenya ngo umuntu yageze iwanjye cyangwa ntiyageze iwanjye arangije aravuga ati nyakubahwa presidente n'amashyari y'abantu abarimo wowe ubyakiriye ute kuba akatiwe iminsi 30 y'agateganyo y'igifungo ndasubiramo ko icyemezo cy'urukiko turacyakiriye nk'uko rwagisobanuye yego ariko nk'uko nababwiye icyo tugiye gukora nuko nitumara kubona kopi y'insha rubanza turaza gukora icy'amategeko ateganya hamwe n'abagenzi banjye ubundi Maitre tumenyereye yuko iyeza ndonke rikurikiranwaho bambwe mu bakozi ba leta cyangwa bakoreye leta cyangwa imishinga runaka ifite ahishamikiye no kuripotinga imitungo ku rwego rw'umuvunyi ubundi umuturage usanzwe ni gute akurikiranwaho icyaha cyo kutasobanura inkomoko y'umutungo ubu ngubu twari tukiburana ku mpamvu zikomeye zituma kurikiranwa afunze ari nazo ari nabyo tuzashingiraho nine ko tuzakurikira amategeko ateganya tumara kubona kopi y'insha rubanza ibyo byose bizasobanuka mu gihe kiburanisha big man so Maitre uvuze ko utegereje kopi y'insha rubanza bishatse ko kono kandi mutizeye ko muri bujurire ku cyemezo muzamanza mu kopi ni nsoka umuzajurira cyangwa muri kubona bikwiriye kujurira byo ni itegeko kuko iyo ujurira ugomba kubanza kugira icyo unenga ku rubanza ujuririra ubu rero ntabwo turabona kopi y'ijoma yose kugira ngo tubone uko twicana abagenzi banjye tuvanemo impamvu z'ubujurire hari abantu bamushinjije bavuga ko hari amafaranga yabo yigeze atwara wenda mu gihe yari afunze mugeze mushaka kujya kubashaka kugira ngo mubegere cyangwa nk'uko yavugaga ko abantu atabazi ntabwo mwabashe kubashaka Sarungo ni umuntu umaze igihe mu buvuzi gakondo yasaba inzira zose z'ubutabera yaciyemo kugeza uyu munsi yagenda agasobanura asaba ko abo bantu babazana akaba yamenye niba ko baregeze bagera iwe cyane cyane ko harimo n'abamwiyitirira dore ko yari yaratanze n'ikirego mu rwego rw'ubugenzacyaha cy'abo bantu bamwiyitirira Maitre Sarungo yavuze nibyo koko ko yatanze ikirego cya Facebook zigeze ku 8 aho abantu bamwiyitiriye bagahakingana Facebook ziwe atanga ikirego ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB ishami rya Nyamata station ya Nyamata bamubwira yuko ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga batabikurikirana ko yajya ku cyicaro gikuru ku kimihurura ku cyicaro cy'ubugenzacyaha ku rwego rw'igihugu nyuma yaho avuga yuko ngo agezeyo bamubwira yuko bagikurikiranye abo bantu uyu munsi wa none ni iki gituma urukiko rutizeye ko ushingiye dukurikiye uko bagenzi bawe baburanye cyane ko we wari wasobanurira urukiko yuko ufite urundi rubanza mu karere ka Musanze ariko kandi ko iyi dosiye ni wowe muntu watangiranye n'iyi dosiye uracyayemo ikindi cya kabiri dukurikiranye uko Sarungo yatanze bimwe mu bimenyetso yaravuze ati jyewe navukiye mu gihugu cya Tanzania hanyuma gukura nkurira mu gihugu cya Uganda nagize amazu muri Uganda ngira ibibanza muri Uganda ati niyo munsi wa none hari company ikora imigati n'amandazi yitwa bavubuka twezimbe cyangwa se rubyiruko twiyubake kubera iki urukiko rushingiye ku kintu cyitwa imitungo ko rutagaragaje ko Sarungo mu yandi magambo rushatse kugaragaza ko Sarungo ibintu byose yabikuye mu buvuzi gakondo
abasobanuriye ko ubu ngubu twaye turimo tuburana ku mpamvu zikomeze tuma kurikiranwa afunze ntabwo igihe kiragira cyo kwinjira mu rubanza mu mizi ubu rero birashoboka ko urukiko rwo ariko rwabibonye ariko haracyari izindi nzira haracyari izindi nzira izindi nzira mwanyuzwe n'uburyo aka kanya bimeze igikurikiranwa no kujurira nta kindi uko niko kuri igihe twa twamaze kubona insha rubanza yose yuzuye nibwo tuzicana abagenzi banjye noneho dukuremo impamvu zituma tujurira impamvu zituma mujurira Sarongo yari yasabye yuko yahora n'abantu bari bamureze nkamwe mamwa mwari musiganze muri abavoka be wenda mwaje kubikurikirana kugira ngo wenda muhure nabo cyangwa byaragoranye hari hakiri kare kuko n'urwego rw'ubugenza cyari ufite iyo nshingano yo guhuza urega n'uregwa twarasabye ntibyabayeho ndetse no mu bushinjacyaha ndetse ariyo mpamvu no nejo bundi ariko twasabaga ko yafungurwa kurikiranwa adafunze uwaba mufite w'ikibazo akaba yaza akamenya uko niba aregeze ageriwe cyane cyane ko hari naho bandikwa akareba ko yabarahageze akareba icyo yabatarishimiye cyane ko yaravuga ko ayo mafaranga ashobora kuba ari ya consultation yego so n'ubundi mu rukiko bavuga amazina yabo abenshi kandi kuvuze yuko ari ahantu bajya bandikwa iyo umuntu agiyeyo umwe wenda mugiye mukara muri bya bitabo byo kuri reception bandikamo n'ibiri mu rukiko nta namazina yenda yigeze ahurira aho ngaho twaba twinjiye mu rubanza mu mizi hari hakiri ku mpamvu zikomeye zituma akurikiranwa ari hanze ari nabyo tuvuga ko nitumara kubona iyo nsha rubanza nyine tuzakurikira amategeko ateganya amategeko yacu ni meza yubatse neza iyo utaboneye ku rwego rumwe icyo wasabaga hari ikiri itegeko ryongera rigateganya ku rukiko rwisumbuyeho uko warujurira Bigman tubukibaza metre tunamureke afite akazi kenshi yenda kwerekezamo tumushimire kuba aduhaye umwanya wiwe nk'uyu metre urukiko umucamanza agaragaje yuko icyemezo cyujuje ubuziranenge uyu munsi wa none wahawe clinique icyangwa cyo gukushinga clinique Nyamata cyangwa poste de santé haramutsaguye umuntu iwiwe kuri poste de santé cyangwa kuri clinique tuvuge ko uyu munsi wa none yafatwa nk'umuntu utari umuganga niba bamaze kwemeza icyangombwa kiwe akaba yarakiriye yenda ayo mafaranga aturutse muri ubwo buvuzi ku rukiko rwemeje icyangombwa ubwo ikibazo cyaba ari iki uriya rero urwego turiho ni urwego rw'impamvu zikomeye urwego rw'ibimenyetso bicukumbuye ntabwo rwari rwagera yego ni mu gihe cyo mu rubanza mu mizi Bigman metre tumureke tumushimire kandi tumwizeze yuko tuzakomeza gukurikirana Sarongo ni umustari ni umuntu uzwi ni umuntu ngira ngo mu cyumba cy'urukiko metre niho bibonye cyari cyuzuyemo abanyamakuru abaje kumva urubanza rwa Sarongo inshuti ze abavandimwe umucamanza asigaye mu rukiko n'abantu batarenze nk'abangahe bitewe nuko Sarongo niwe muntu warushishikaje abantu bose bavuye mu hirya no hino baje gukurikirana urubanza rwe reka tubifurize amahirwe masa metre maze mbasaba ikindi kintu kimwe nanjye naje kubona hari igihe mugenda mwagira kuri social media bya bindi mwitango na gatwiko hakaba n'abavuga ibitari byo mujye mugerageza kuvuga ibyo aho mwari muri turi kuma mwana zindutse kandi nkuko byanagenze ubu hari ukuntu mugenda mukongeramo ibindi bitari nabyo mwari mwaje kumva urubanza rwisomwa kwifunga n'ifungurwa rya Sarongo none musanze urukiko ngo rwemeje ko impamvu zikomeye zihari mubivuze mutyo nimwongereho ibindi hirya mwishyira mu byabo bavuze bati metri wa Sarongo avuze impamvu zikomeye zitumye afungwa hari cyo byaba bitwaye ibyo babisomye muri mu rukiko namwe nawe urabyemeje mwari muri mu rukiko kandi wemeje ko muzajurira uko niko kuri urakoze cyane